Ikaze mu kiganiro cyacu ijwi ry'abana. Abana mumeze mute? Narimba kumbuye cyane. Ni Louange. Mama papa, papa mama, babyeyi banje reka mbaririmbire. Ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda cyane. Abana mumeze mute? Ku ishuri biragenda? Mwibuke ko ari igihembwe cya nyuma, tugomba gukora cyane kugira ngo ntihazagire umwana uzasibira. Abana, mwibuke no gukora subscribe, kandi kuri ako gasogera k'umutuku kugira ngo muzaze mubasha kubona ibiganiro byanjye byose mu kiganiro cyacu ijwi ry'abana. Kwanje kubaha ikaze mu kiganiro cyacu ijwi ry'abana. Hano ntago ndi njyenyine, ndi kumwe na mama wanjye nkunda cyane. Mama, umeze ute? Umeze neza Sheri, umeze neza nawe? Yego. Urakoze cyane, nanjye ndagukunda. Mu kiganiro ijwi ry'abana turashimira hoteli Mohwe yaduhaye ahantu heza ho gukorera ikiganiro cyacu. Murabona ko ari heza rwose, nabo kubahwa, mwarakoze cyane. Kandi turashimira Ntake iri kudufatira amashusho, muraza kwibona. Uyu munsi dufite video nziza badufatiye. Nawe nimba wifuza amafoto meza, wifuza video nziza n'ibindi byose bakora, ni karibu turaje tubahe nimero zabo mujye mubagana. Nabandi mwifuza kwamamaza mu kiganiro cyacu, ni karibu. Abifuza kudushyigikira, ni karibu. Twabwiye ku kiganiro ry'abana icyo kigamije ni ukugira ngo abana bose biyumvemo. Uyu munsi ababyeyi benshi barahangayitse ngo abana barajya ku mbuga nkoranyambaga bakareba ibintu bibi bibangiza mu bwonko. Ikiganiro ijwi ry'abana gica kuri channel ya Louange yitwa Izere Louange. Ora ni umwanya mwiza w'abana, ni urubuga rwiza rw'abana kwidagadura, gukina, kwiga, kugaragaza impano. Abana ni karibu mwese. Abana umva mu kiganiro ijwi ry'abana, nabazaniyemo kandi kantu gashya. Abana, ngiye kujya mbasigira umukoro mu kiganiro ijwi ry'abana. Nabwiye ko tugomba kwiga, kwidagadura no kugaragaza impano, siko bimeze abana? Buri munsi rero uko tuzadukora ikiganiro cy'abana, tuzajya tubasigira umukoro w'ibibazo. Ni ibibazo byoroshye, muzajya mwisangamo. Ni ibibazo umwana wese agomba kumenya. Umwana uzajya ubisubiza mbere akabisubiza neza, tuzajya tumuhemba, si byo abana? Uzajya ujya muri comment cyangwa ubwira umubyeyi wagufashe usubize ibyo bibazo, ushyireho amazina yawe n'aho uherereye na nimero zacu. Twarazibahaye, turaza kongera kuzibaha kugira ngo umwana washubize ikibazo neza, tuzajye tumuhemba mu kiganiro ijwi ry'abana. Hano turi kumwe n'umutumirwa. Ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Umeze ute? Meze neza. Witwa nde? Nitwa Cyubera Kagabo Darius. Wiga mu wa kangahe? Niga mu wa gatanu mu mashuri abanza. Mu kiganiro cyacu ijwi ry'abana uje kudusangiza iki? Nje kubasangiza umuco wo gusoma Ikinyarwanda. Watangira udusomera? Nje kubasomera inkuru yitwa Yamenye Kuboha. Umunsi umwe mukamatsiko yari iwabo asoma igitabo. Icyo gitabo nyina yari yaragikopwe na Mpyisi. Cyari igitabo cyacupwe n'umuhanga witwa Nyiramcyorero. Urubyiruko rwose rwavugaga ko cyacupwe neza. Mukamatsiko agisoma yitegereje ishusho y'umugore wabaga gaseke. Bukeye yegera nyina musaka kumwigisha kuboha. Nuko bicaye mu nzu nyina arabimwigisha. Kuva ubwo mukamatsiko atangira gukunda imyuga gakondo. Iyo bamutumaga guhaha yitwazaga gaseke yaboshye. Wow, abana mwumvise ukuntu Darius azi gusoma neza Ikinyarwanda? Mama, wabyumvise? Nabyumvise, nabikunze. Darius ni umwana w'umuhanga. Urubwo ko twahuriye mu marushanwa mu karere ka Huye yo gusoma akawa mbere. Darius, courage, sibyo? Gusoma Ikinyarwanda ni byiza. Ni byiza ko bumenya Ikinyarwanda, n'ururimi rwacu, n'ururimi ruduhuza nk'Abanyarwanda, sibyo abana? Mujye mwiga ku ishuri izindi ndimi. Ni byiza ko mwiga Igifaransa, mwiga Icyongereza n'izindi ndimi, ariko Ikinyarwanda n'ururimi rwacu gakondo. Darius, nta yindi nkuru ufite ngo dusomere? Nabateguriye n'indi nkuru yitwa Nyirampobwa n'umuhungu we. Nyirampobwa asanze umuhungu we Mpobwe anywa ibiyobyabwenge. Mpobwe amubonye ahita abihisha mu byatsi hafi y'urugo.
Nyina amubwira ko ibiyobyabwenge byangiza umubiri w'umuntu ubinywa. Mpamvu ntiyumvise ibyo nyina yamubwiraga, atangira kuvuga amahomvu. Ubwo mpamvu yari yicaye ku byatsi inka zakapfa kafye. Mpamvu amubonye, mpamvu abanye nyina agiye, yongera kunywa bya biyobyabwenge. Yataye ubwenge ajya kuryama mu ndabo zahovwagaho n'inzuki. Yakubaga n'inzuki ziramudwinga, maze ataha yabyimbye mu maso. Nyina mubonye amukandisha amazi ashyushye, mpamvu atabyimbuka. Mpamvu yashimiye nyina amubwira ko atazongera kwiyahuza ibiyobyabwenge. Wow, ni byiza cyane. Ese Dario, gusoma wabimenyeye? Gusoma ni mama wabinyigishije, ariko twaranabyize ku ishuri. Wabitangiye ryari? Nabitangiye kuva kera ntangira kwiga. Yego, ni byiza gusoma Ikinyarwanda kuko ni umuco wacu. Nanjye nabikunze Sheri, yadusomeye inkuru nziza. Inkuru ya mbere yadukundisha imyuga gakondo y'iwacu. Siko bimeze? Yego. Ya kabiri ifite ubuhe butumwa rwa? Yadusomeye turi kumwe? Yego. Ubuhe butumwa wumvise mu nkuru ya kabiri? Inkuru ya kabiri idufite ubutumwa bwo kureka kunywa ibiyobyabwenge. Yego Louange, umuhanga nawe wabikoze neza cyane. Sibyo, nta mwana ukwiye kunywa ibiyobyabwenge. Sibyo abana, namwe mwese abana mudukurikiye, ibiyobyabwenge ni bibi. Sibyo? Yego. Ese mama, urabivuga iki ku nk'uyu mwana ungana gutya adusomeye Ikinyarwanda neza? Nabikunze kandi nabyo nshaka gushishikariza abana. Abana mwese mujye musoma Ikinyarwanda, sibyo? Nababwiye ko Ikinyarwanda ari ururimi rwacu, niyo mpamvu uyu munsi natumiye umutumirwa udusomera Ikinyarwanda. Abana benshi bafite impano barampamagaye ngo barashaka kuza, ariko twahereye ku mwana uzi gusoma neza Ikinyarwanda. Darius Courage, sibyo? Ujye usoma Ikinyarwanda neza. N'abafite amarushanwa yo gusoma neza Ikinyarwanda, Darius mujye mumutumira. Nababwiye ko ari umwana wabaye wa mbere mu karere ka Huye mu gusoma neza Ikinyarwanda. Bye abana, ndabashishikariza kugira umuco wo gusoma Ikinyarwanda, kandi ndabashishikariza kujya mureba channel ya Louange kuko baba uturirimbo twiza, ikaba n'ibiganiro bifasha abana. Nkuko twabibabwiye rero mu kiganiro ry'abana, tuzaba tubasigira umukoro abana, sibyo? Tugomba kwiga. Uyu munsi rero mbafite ibibazo bitatu, umwana uzabisubiza mbere y'abandi tuzajya tumuhemba. Ikibazo cya mbere, vuga amazina ya perezida w'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ikibazo cya kabiri kirabaza izina ry'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana. Ikibazo cya gatatu, vuga byibura indirimbo eshatu mu ndirimbo za Louange wabuze. Umwana uzabisubiza mbere y'abandi tuzamuhemba bishimishe. Nababwiye ko mubyandika muri comment, mubwire ababyeyi banyu babafashe, twanabahaye nimero zacu. Umwana uzajya ubisubiza mbere tuzajya tumuhemba. N'ubutaha tuzabategura ibindi bibazo, n'ibibazo byoroshye umwana wese agomba kumenya. Bye bye rero, ndabakunda abana. Uyu munsi nahadusoreje ikiganiro cyacu Ijwi ry'Abana. Abana bye, ndabakunda cyane, mukomeze mukunde kwiga.